Bahaye ikaze mwese bene data abakunzi bacu duhurira hano kuri Pure Gold TV y'abakristo mwese ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Uyu munsi wa none tugiye gufatanya ijambo ry'umunsi rigiye kubafasha, rigiye kubazamura, cyane cyane ribongerere kwizera Imana. Umunsi wo kuwa kabiri tariki ya 28 z'ukwa 11 2023, ndabamenyesha ko muri kumwe nanjye Jose Irumva. Ijambo ry'uyu munsi tugiye gufatanya bene data rishingiye ku nkuru dusoma muri Bibiliya yera mu butumwa bwiza bwanditswe na Dogiteri Luka, igice cya mbere duhereye ku murongo wa 5. Iyi nkuru ni inkuru y'umugore n'umugabo bakundaga Imana cyane, barayubahaga, bagakurikiza amabwiriza y'Uwiteka, bari abanyamasengesho kandi mu buryo bukomeye, barabinginze. Amazina yabo wenda waba warayumvise, umugabo yitwa Zakariya, umudamu ni Elizabeti. Aya magambo ni amagambo meza cyane tugiye gusoma agiye kukubaka, ntucikwe mwene data. Dogiteri Luka aratubwira ko iyi couple yari imaze kugera mu zabukuru, bari bakuze cyane. By'umwihariko iyo couple yari imaze imyaka myinshi cyane iremerewe n'ikibazo kijya kivuna benshi umunsi wa none, ikibazo cyo kutabyara, ikibazo cyo kutagira umwana. Nubwo bubahaga Imana, ariko Imana yemeye ko bakubitwa n'iki kigeragezo, bahura n'iki kigeragezo kitoroshye. Uzi kuba umuntu w'Imana, Imana yarasezeranye ko izatanga urubyaro, wowe nturubone. Bibazaga impamvu batabona abana, impamvu Elizabeti Imana yemeye ko aba ingumba. Barabyibazaga, urabyumva. Ubundi bagafata ibihe byo gusenga, barasenze amasengesho y'uburyo bwose bene da, ariko ntabwo bashubijwe. Mu gihe basengaga, barinze bagera mu zabukuru, imvi ziba uruyenzi, badashubijwe. Umugabo by'umwihariko yari priest, yari mbese navuga umutambyi w'Imana. Muri iki gihe wenda twamwita umupasiteri. Yari umutambyi w'Imana, yari umwe mu bajya mu nzu y'Uwiteka, icyo bita kosa, kujya gukora icyo bitaga icyo gihe kosa imibavu cyangwa se kuyitwika. Ubwo impamvu wenda ko naketse byari ukugira ngo inzu y'Imana ihumure neza, ariko wenda hari n'iyindi migenzo bakoraga kera yagendanaga n'iyo mibavu. Ibyo ari byo byose wari umurimo mwiza cyane, umurimo w'umutambyi. Umunsi umwe rero uyu mugabo w'Imana, umukiranutsi Imana yishimiraga, Zakariya, yaragiye ajya mu nzu y'Imana. Igihe cye cyarageze, ajya mu nzu y'Imana kotsa imibavu. Iyo umwe muri abo bakoraga ako kazi yabaga ari imbere mu nzu y'Imana ari kosa iyo mibavu, abandi bagenzi be basigaraga hanze ari benshi cyane, bagasenga. Urabyumva, ubwo wenda barasengaga basengera uri gutamba, uri gukora uwo murimo wo kosa imibavu, barasengaga ibyo ari byo byose. Dogiteri Luka hano mu gitabo cye aratubwira ko hari abantu basengaga, bingingaga, basigaye inyuma basenga. Zakariya arimo akora uwo murimo wo kosa imibavu, yaratunguwe, habaye icyo nita surprise ikomeye cyane. Yaratunguwe n'ijuru bene da, yaratunguwe n'ijuru, ijuru ryaramusuye. Imana ishobora byose iri mu ijuru yohereje umumarayika wayo, aramanuka araza abonekera Zakariya aho yari ari mu nzu y'Imana ari kosa imibavu. Haleluya! Habaye igitangaza gikomeye cyane. Yagiye abona marayika w'Uwiteka ahagaze iburyo bw'igicaniro cy'imibavu. Zakariya amubonye arikanga cyane, ndetse ngo agire ubwoba, ariko kubonekerwa wagize ngo ni ibintu byoroshye. Kuboneka bigendana n'umucyo mwinshi cyane. Yarabonekewe, umucyo wuzura aho yari ari, nta kuntu atari kwikanga. Nawe ubwawe uri gukurikira ikiganiro wakwikanga. Zakariya ngo yarikanze cyane, ndetse agira n'ubwoba, ayoberwa ibibaye, ayoberwa ibyo ari byo. Ariko marayika aramusubiza ati, Zakariya,
witinya, hari impamvu nje jyewe marayika, hari impamvu manutse mvuye mu ijuru nkaza kugusura, nkakubonekera hano uri muri iyi nzu y'Imana. Impamvu nyamukuru inzanye nje kukubwira yuko gusenga kwawe n'umudamu wawe Elizabeth kwageze ku Uwiteka. Haleluya! Gusenga kwawe kwarumviswe, Imana yarumvise, amasengesho yarazamutse agera mu ijuru, Imana Data irayumva. Niyo mpamvu ampaye ubutumwa bwo kukuzanira, haleluya, bwo kukuzanira kumenyesha inkuru nziza yuko umugore wawe Elizabeth agiye gusama inda, agiye gutwita mu zabukuru, yarangiza akabyara umwana mwiza cyane w'ingirakamaro w'umuhungu, kandi uzamwita Yohana. Uwo mwana rero ndakubwira ko azaba umunezero mwinshi cyane, uzamunezererwa, umuryango wawe uzanezerwa, kandi Imana izamukoresha ibikomeye mu Bisirayeli. Ngubu ubutumwa nkuzaniye. Ariko Zakariya yagize gushidikanya nk'uko nawe wenda washidikanya. Yagize gushidikanya nubwo ari umuntu w'Imana. Yarirebye ubwe, areba imyaka afite, wenda yari igeze hafi 90 cyangwa za 80. Areba umugore we imvi zaramwishe, yarakobanye, nta kigenda, barashaje cyane. Ntabwo atumva marayika. Urabimbwiye n'ubutumwa bw'Imana, ariko sibyo byashoboka biti? Mbwira ukuntu byashoboka, jye n'umugore wanjye rero turashaje cyane. Reka, byo ntibishoboka, byo kubyara byo byibagirwa, byarangiye, ntabwo bishoboka, ntabwo rwose ngewe mbyumva, byo byashoboka bite se ahubwo? Ariko marayika w'Imana aramwemeza, aramubwira ati umva neza Zakariya, jyewe ubwanjye ndi umumarayika w'Imana, nitwa Gaburiyeli, mpagarara imbere y'Uwiteka Imana ishobora byose. Ibyo nkubwira ni iby'ukuri, Imana ntibeshya, ndayizi, ndi intumwa y'Imana, irantuma njyana ubutumwa bwinshi, kandi bukaba ari ukuri, ntabwo mbeshya, ndi Gaburiyeli. Njyewe ubwanjye ndabikubwira, bizabaho, n'iby'ukuri byemere. Iyi ni inkuru nziza kuri wowe. Imana yampaye ngo nkuzanire, wishidikanya Zakariya. Uyu muhungu azavuka kandi azagira umumaro, azaba umunezero, wibishidikanya. Amagambo nayo kuri rwose. Yaho birumvikana, inkuru yabayeho, ntabwo Imana yitaye kuri Zakariya washidikanye. Gusa Imana yamuhaye agahano gato, ko nakwita agahano kubwo gushidikanya. Yahise abihinduka ikiragi. Marayika aramubwira ati kuhera uyu munsi, kuko utemeye iyi nkuru nkuzaniye nziza cyane, ushidikanije, ubaye ikiragi. Ubaye ikiragi guhera uyu munsi wa none, urasohoka muri iyi nzu y'Imana uri ikiragi. Bagenzi bawe bari bwibaze ibyo ari byo. Ugere no mu rugo uri ikiragi, ntushobora kuvuga kugeza igihe bizasohorera. Urabyumva nawe, ayo mezi yose yamaze atavuga, ari ikiragi. Ariko umwana avutse, ururimi ruradohoka, Zakariya aravuga, avuga izina ry'umwana. Haleluya! Imana ni igitangaza cyane. Bene data, reka natwe twibaze, duhagarare gato twibaza kuri aya magambo, kuri iyi nkuru. Wayisomera wenda ukareba muri Luka, mu butumwa bwiza bwa Luka bwanditswe na Dogiteri Luka ubwe. Uyu Luka yari umudogiteri mu buganga, yari umuganga, yari afite ubwenge, niwe wanditse iyi nkuru. Igitabo cye arakiyitirira, akita Luka. Urebe mu gice cya mbere uhere ku murongo wa 5, ni inkuru iryoshye cyane, yanshimishije jyewe nkiyisoma. Ariko se byanyigishije iki? Wowe iyi nkuru ikwigishije iki? Usigaranye iki? N'irihe somo ukuyemo? Bene data, ntabwo naseka Zakariya ngo yarashidikanyije. Jyewe ubwanjye Jose, nanjye marayika nzaniye iyi nkuru, nagira akabazo. Kuki? Kuko ni umwana w'umuntu. Ariko wenda nakwemera kubera ko mbibonye, mbyigiyeho, nzi ko Imana nta kidashobora, byose birashoboka. Imana ni Imana. Imana yaremye ijuru n'isi igatangira ku busa, iravuga bigakore, nta kinanira. Nta nubwo uyu nguyu ari we wa mbere yahaye Imana mu zabukuru. Na Sara na Aburahamu yarabikoze.
nabo ubwabo barasetse. Niko umwana w'umuntu ateye, naho waba uri umuntu w'Imana uri umunyamasengesho, nuko duteye. Ariko icyo nigiyemo ni ukumenya ko Imana ishobora byose, nta kidashoboka. Kandi naho twasenga imyaka n'imyaka igatambuka, tegereza. Imana iravuga iti nsaba icyo ushaka cyose ndakiguha. Ariko Imana itangira mu gihe cyayo. Imana ikora igihe ishakiye. Imana imenya ibyiza kuri twe. Imana ni Imana, nta kintu tugomba kuvuga ngo tuyitegeke. Ikora igihe ishakiye. Gusa ikintu nigiyeho jyewe ni ukudacika intege, ni ukutabivamo, ni ugukomeza tugakomanga, tukinginga. Sinzi icyifuzo ufite uyu munsi wa none. Sinzi icyifuzo urimo wingingira. Wenda n'abana bawe, ni umuryango wese, ni wowe ubwawe se, ni abaturanyi se. Hari ikintu urimo gusengera umaze imyaka n'imyaka wingingira, cyanze gusubizwa. Ariko ndakubwira nti Imana ya Zakariya na Elizabeth basenze irasubiza. Gusa isubiza mu gihe cyayo, ntawe uyitegeka. Isubiza igihe ishakiye. Ushobora no gusubizwa uyu munsi. Hariho n'ushobora gutangira gusenga agasubizwa ejo. Hari n'usenga bikamara imyaka n'imyaka kandi ukiranuka. Uri umukiranutsi, uri umuntu w'Imana. Ntawarushaga Zakariya gukiranuka, byaranditswe. We na Elizabeth ngo bari abantu b'Imana bakiranuka imbere y'amaso y'Uwiteka. Ariko Imana yemeye ko bahura n'igishako kugira ngo bakomeze bayegere. Imana ifite umugambi bene da. Reka mpinira aha mvuga nti Imana ishimwe cyane. Tugiye gusenga, twinjire mu masengesho. Dusoza, njyewe ubwanjye navuga ngiye gusenga nsaba imbabazi. Nikubite hasi imbere y'Uwiteka nsaba imbabazi. Nanjye wenda nazahabwa igihano nk'icya Zakariya nkabikirage, cyangwa se hakaba ikindi kintu. Kuki gushidikanya ni bibi cyane? Ni icyaha kibi gushidikanya Imana tuzi ko ishobora byose, tuyikorera tuyizi, tuyibwira abandi, ariko ugashidikanya. Ese dushidikanya kubera iki? Ko Imana ishobora byose. Reka twige kudashidikanya, tuvuge tuti Mana byose bibe nk'uko ushaka. Ndagusenga kandi nzi ko bizashoboka. Tugire kwizera. Icyo kintu nacyo nakigiyemo cyo kwizera. Tugiye gusenga dusaba Imana ngo ituzamure kwizera umunsi wa none. Reka dusenge inshuti z'Imana, bantu b'Imana. Reka dusenge twicisha gusaba imbabazi kandi dusaba Imana kutuzamura kwizera. Mana, turagushimye cyane. Turagushimye ko nta kikunanira. Turagushimye ko uri Imana ishobora byose. Turagushimye ko uri Imana izi byose. Turagushimye ko ufite ubushobozi. Ibyo wakoreye Zakariya na Elizabeth mu zabukuru, natwe wabidukorera umunsi wa none ntuhinduka. Turinginze ngo tubabarire, twicishije bugufi imbere yawe. Turi abana b'abantu nka Elizabeth na Zakariya. Dushobora gushidikanya no kuvuga ko bidashoboka. Tujya tunashidikanya, ahubwo ntabwo tubasetse, ahubwo twikubise imbere yawe dusabye ngo tubabarire, utubabarire gushidikanya, utugirire neza, ahubwo uzamure kwizera kwacu. Tugire icyo twiga uyu munsi wa none. Wakoze kubyumvise. Byose mbisabye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nshuti yanjye, bantu b'Imana, reka twongere dukore agasengesho kagufi ko gusengera abarwayi. Abarwayi mu muryango wawe, abarwayi mu wanjye, abarwayi mu baturanyi, muri rusange. Kuko Imana ikunda abarwayi, irabakiza, ibakoraho, ndetse yohereje Yesu Kristo kubw'urukundo rwayo kuza kubyerekana. Wasangaga Yesu wese yaramukizaga, yaramuruhuraga uburwayi bukomeye, kandi arivugira ati n'uyu munsi ndacyakora. Reka rero dusengere abarwayi twizeye, ndetse dusengere n'abatarakizwa. Tugendere hamwe maze dusezeraneho. Mana, ndambuye ikiganza mu kwizera afatanyije na bene data turi kumwe, turasabira umurwayi uwo ari we wese ngo umukize uyu munsi wa none. Ndagushimye ko ubikoze. Byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen. Turasoza dusengera umuntu utarakizwa, umuntu utaramenya agakiza. Turi kwibuka ivuka rya Yesu. Amahanga yose ari kubitegura, ari kwibuka ivuka ry'umwami Yesu. Bamwe ntibamuzi, babikora nk'imigenzo, nk'imihango, ngo bishimishe, banywe, basinde, bitwaje Noheli nk'umunsi usanzwe mukuru wo kwinezerwa. Ariko ndasabye ngo ubafatire aha, ubereke urwo rukundo.
Yesu amenye ko ari urukundo, ko yaje ari umwami kubakiza. Ndagusabye umuntu wese uri mu mwijima ukuremo muri iki gihe cya none, bamenye agakiza, bakire Yesu umwami wawe n'umukiza. Ndabigushimiye kubikoze byose, mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Nshuti, niba ufashijwe, niba wumvira ijambo rigukoze ku mutima, ukaba utari wakizwa wakira agakiza uwo munsi wa none, Imana ikugirire neza. Nawe wakijijwe, niba ufashijwe n'iri jambo, risangiza abandi kugira ngo dukorere Imana twese hamwe. Imana ikugirire neza, kwifurije umunsi mwiza uyu munsi wa none. Be blessed. Tuzakomeza ubutaha.